Aha. Fura yanjye cyasanga amani. Cyamaye nka mwe nyamari zake. Muri iyi minsi ntabwo ibintu bisigaye bigera neza, imihanda byagenze gute? Mu mihanda byagenze fresh ewa. Ngize gutya mpitamo. Aho rero kabaye. Umva se. Ye, nagize gutya nyine mpura ni baby mba ndayikunze ewa. Turakunze sha, kandi ubundi nta nibwo ikunda mani. Umva se. Narihanganye nanjye ndabikora ariko ewa. Ni umubiri man. Ni umubiri. Man nashakaga gukora ivi na ivi nyine ewa na nyine. Bimbwiye iki? Nizere ko rimeze gutyo ritwika tu. Byatanje n'ibintu. Nawe ushobora kuzarindya hano ukuntu rwose. Babyita gukazanira wa kintu. Umva se. Ako nawe ntuzambabare ntuzamunjyana. Oya, ntabwo nabikora wakize. Ahubwo reka nkubwire rero. Asi imihanda buriya hari ikintu kikiboneka, tubanze tubiganireho. Imihanda. Imihanda ubwire izo struggle zawe z'icyo cyana wakunze. Umva se, imihanda biraboneka fresh. Biraboneka byataye. Ibicu. Dore maze iminsi imeze nabi, ntabwo nyimeze neza. Imihanda narayikwamye, ubu ngubu nsigaye ndi mu buhigi, mu buhanta. Nyine nubwo banciye uduhombi ariko Nah guys. Umva se, banciye uduhombi itese twonyine. Ah, kandi numvishe ombedesa. Kamubwire cyane cyanjye. Niba bemera igihumbi, ntabwo nayarenza ndakaswinjije. Wowe tuzagenda nyine ubinjiremo. Turebe ko byacamo. Ariko se ubu kiratwika sha. Byatangiye. Urabizi umuryango wacu. Ubu umeze gutya. Uzanamo icyana kidashinga. Mpita nkuca mu muryango. Umva Sofiye, wowe tugenda ujye kubinkorera gusa nta kindi. So bize se. Ndabanza ngire gutya. Nazanure. Ya, ubundi Ako nawe ugere. Ako Ugere ivi na ivi nyine. Ivi na ivi se wakine no kubizi nyine kuko ari umuco wa kera mwa. Umva nyine cyana. Reka twikoze nyine amazu. Twambare ibirato. Dushyiremo ako gakweto ubundi ndebe icyo cyana ubundi nyine. Ye, nanjye kangiye gushyiramo twa twenda nyine, sibyo? So bize se Ewa, mwana. ushyiramo agakote. Ngaho ngabwira akadogo se yanuriza intebe nyine. Wewe wanuriza intebe nyine. Ntacyo ubwo arabitunga. Aha.